Iyo umugore wanjye ntanyara, ndamunyaza. Wenda niwe utazi kumunyaza, niyo mpamvu atanyara. Ushobora kuba uzi ukamukubita, ukikubita hejuru y'igituba, hejuru cyangwa ku bibero. Hoya, hariya ku bibero ntabwo ari kuba ariho banyaza. Reka reka, s'il vous plaît, munyumve neza, ntabwo hariya ku bibero ariho banyaza. Banyikubita kuri bwira umugore wawe kitereke neza, ubone rugongo wayibonye iri hagati, uyikubite neza gake gake hejuru yawe, umugore wawe azanyara. Umugore wawe nagitereka gutya neza, uzamunyaza neza. Kandi nawe utaha ubibwire umugore wawe agitereke nk'uko nagiteretse. Nimba nta kano kantu gafite, akoresha imisego ibiri. Namwe bagabo mufite udutanda dutoya, umugore wawe ashobora kwicara gutya ku gitanda kiwe, ukaza ukayikubitaho neza gake gake, amazi akaza ari menshi kandi bikagenda neza uko ugenda unyaza, kuko gucumita cyane bikurushisha umugongo, ariko kunyaza ntabwo uruha umugongo pe. Nta nubwo uruha vuba, nta nubwo urangiza vuba, ko uba uri kunyaza, uba uyikubitira gusa, urumva buryohe burimo, uyikubita gake gake, winjiza winjiza nawe. Nicyo cyiza cyabyo biba birimo, ko icyiza wowe kikuba w'umugabo nturuha vuba, ari umugore ni icyiza cyabyo ni uko gusa iyo umugabo yakunyajije neza, amavangingo agasohokamo ari yose, ugira imbaraga, ukagira mu nda zero. Ko hari igihe abantu baba babyibushye, ukagira bafite uruda, kandi yari amavangingo yaba arimo bitewe n'umugabo afite atazi kuyamena yose ashiremo. Hi hi, bakunzi ba Iyawe TV, muraho, muraho cyane. Umwaka mushya muhire. Nari mbakumbuye, ngarutse wa mukunzi wanyu mukunda cyane, ngarutse kubaganiza bya biganiro mukunda, peace and love. Ikintu nje kubabwiraho uyu munsi, ndakeka ko kiri bashimishe cyane, kiri banezeze. Mukore like and subscribe, comment zanyu ndazikeneye, nkeneye n'ibyo bitekerezo byanyu, nkeneye ko mumbaza, mumbaze, mumbaze, ndahari, ndi hano, ndashaka kubasubiza ibyo bintu byose muri mumbaze, ndabibasubiza. Ubu nonaha nje kubabwira, nje kwigisha abagabo uburyo bagomba kunyazamo abagore babo mu buriri. Ndabizi neza muri ibi bihe twari turi mu bihe bigoye, kandi turi mu bihe, muri 2020 twari turi mu bihe bigoye, twagiye muri lockdown. Ndakeka neza cyagiye twari turi muri lockdown, muri COVID-19, ibihe bya COVID-19, abantu benshi bari bari muri guma mu rugo. Igihe wari uri kumwe n'umugore wawe mu rugo, mu byiza ukuri, bagabo aho muri kunyumva, wigeze unyaza neza umugore wawe? Ngo tubwire. Namwe abagore, ese umugabo wawe yarakunyajije urishima? Ubu none ndaje mbigishe uburyo ugomba kunyazamo umugore wawe, nubwo bwose muri icyo gihe cya lockdown tigeze munyaza. Ubu none dusubiye muri muguma mu rugo, wabibona, wabyiga, uraba wabyize neza kunyaza ku buryo uri bumunyaze umugore wawe akishima. Ubu ndaje nkwigishe uburyo ugomba kunyaza umugore wawe akishima, nawe ukishima. Ubundi tubikora gute kunyaza umugore wawe? Ubu none nicyo gikorwa ngiye kubigishaho, mbaganirize, niba ngombwa ndaberekana n'utu action duke duke, ugenda ubyigireho ku buryo n'umugore wawe uri bugere mu rugo ukamubwira ati: "Kora gutya, nabibonye kuri ya channel, bigenze gutya kugira ngo mbashe kunyaza neza." Ugomba, iyo ugiye kunyaza umugore wawe, ugomba kubanza ukamutegura neza, akicara, ukamubwira ati nimba ufite, ushobora kuba ufite icyumba udashaka ko wanduza matera yawe, udashaka ko ushyira matera yawe uri uyanduze, ushobora kuba wateguye intebe aho hafi mu cyumba cyawe, ukamubwira umugore wawe yambaye imyenda yose, akicara neza, akicara amaguru akayatereka ku buryo cya gituba uri bukibone neza kiteretse neza, uri kibone kikagaragara. Nawe yaguteguye, yamboro yayikaresheje, yayikozekozeho, yahagaze neza, yamboro yawe ihagaze neza. Ntujye kunyaza umugore imboro yacitse intege. Hoya, imboro yawe irinde gucika intege. Umugore nimba yaguteguye neza, yahagaze, ushaka kumunyaza kugira ngo yishime, nawe wishime. Kandi kunyaza umugore biva mu bwonko bw'umugore, biva mu mutwe, ntago biva ngo kuki. Hoya, biva mu mutwe. Hari abagabo tumenyereye neza, hari abagabo bazi ko kunyaza ari ugukubita ku mishino. No imishino ntawe ushobora kuyikubitaho umugore ntanyare, ahubwo ukumva ko uri kumubabaza. Umugore ava afite imishino yunganira ya. Yani, byunganira kwa kundi handi ubanyariza umugore kuri rugongo, babyita rugongo. Iyo wicaje wa mugore wawe kuri ya ntebe, yicaye neza, igituba kigaragaje neza, yagiteretse, cyiteretse neza, urareba hahandi kuri rugongo, kandi hejuru kuri rugongo ku gituba cy'umugore wawe, ukagenda uhacisha gake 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 gake, ukugenda ukubita ya mboro yawe, umutwe w'imboro, ntabwo ari imboro yose, umutwe w'imboro, ugenda wikubitaho gake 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 gake, uko ugenda ukubita, mwateguranye neza mu mutwe, umugore ameze neza mu bwonko, nawe umeze neza mu mutwe, muri mu gikorwa neza, mwakinjiyemo neza, ugenda ukubita kuri ya rugongo gake gake gake. Uko ugenda ukubita gake gake, hagenda habobera, habobera, igituba cy'umugore kigenda kibobera, kikagenda kibobera gake gake, ku buryo ugera ku cya ko urugero rwo kumukubita cyane, inkari zaje zaba nyinshi, zigataruka. Ubwo ni mu rwego rwo kuvuga turi kumunyariza ku ntebe kugira atanduza ya matera yawe, wanze ko yanduza matera. Kandi si na ngombwa ko nimba ya ntebe utayifite, nimba mwanga ko umwanda si matera ibiki, shaka wa mugore we cyangwa wa mugore wo uri mu rugo, shaka harashaka kagashashi ka plastique ka kandi basasira abana, bajya bavuga basasira abana, ugashira ku buriri bwawe, ushaka isume yandi yabugenewe, wisaseho hejuru, wisegure kugira ngo weguke, igituba cyeguke, cyeguke hejuru. Si ngombwa ugarame, kuko ugaramye hari ukuntu urugongo ushobora kwihisha, uburyo biterwa n'ukuntu uba ungana. Ushobora gufata nk'umusego nk'uyu, uyu musego ukaba wawushyira inyuma yawe ku mugongo, ukawicaraho, ukayishyira hano ku buryo igituba kiri bweguke kikajya hejuru, amaguru ukayamanika hejuru, ukatandaraza neza, igituba kikagaragara neza, ku buryo umugabo najya kunyaza akabona handi kuri rugongo, handi ari bunyaze mu bwo muri ku buriri. Aho mwageze ku buriri, nta ntebe mufite mwicaraho, ugende hanyuma umugabo wawe nawe wamuteguye neza, imboro yahagaze iminota yahagaze, ubona ko imeze neza, ayizane. Si ngombwa ahite afata umutwe. Hoya bagabo, munyumve, ntago winjiza imboro yose iyo ugiye kunyaza, nta no gukubita imboro yose nzima. Ufata umutwe w'imboro, ukayifataho neza, ufata ahandi ku mutwe, n'ugenda ucisha hejuru kuri rugongo y'umugore wawe, rugongo uko ugenda ucisha kuri wa rugongo uranyara, nibwo uhita ugera gukubita ku ya mishino, kugira ngo bigende bikuryohera nawe. Nubwo ugenda ukubita ya mishino, hari abagore baba baraciye imishino minini, abaciye tugufi, niyo mpamvu ngo byati kunyara ntabwo biva ku mishino, biva kuri rugongo. Wakubise neza umugore neza kuri rugongo, kandi wanamuteguye neza mu bwonko, ari smart, ubona ko byaje neza, wamuteguye neza, umugore arakunyarira neza. Mugabo, wowe ugiye kunyaza umugore wawe, umugore yakiguha, yagiteretse neza, ari ku buriri, wenda yashize nakweretse agasego. Kano gasego nimba mutagafite, ushobora gukoresha imisego yawe ibiri, ukayiryamaho, kikeguka, kikagaragara neza, ukabona ko kiyagaragaye neza, kimeinuka. By the way, kimeinuka kume ya mwanamke inainuka pale, utaiona vizuri pale kumisuti. Misuti sio ndio inaletaga maji, ah ah, hari rubyita rugongo. Hariya kuri rugongo niyo umugabo afata umutwe w'imboro ye, acishaho gake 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 gake, umugore akanyara, akazana amazi, zikaza ari nyinshi, na za zindi zari zarabuze zikaza. Ntago baga, munyumve neza, muri kunyumva? Ntago nta mugore hari abaye uvuga ati: "Umugore wanjye ntanyara, ndamunyaza." Wenda niwe utazi kumunyaza, niyo mpamvu atanyara. Ushobora kuba uzi ukamukubita, ukikubita hejuru y'igituba, hejuru hejuru, cyangwa ku bibero. Hoya, hariya ku bibero ntabwo ariko ariho banyaza. Reka reka, s'il vous plaît, munyumve neza, ntabwo hariya ku bibero ariho banyaza. Banyikubita kuri rugira umugore wawe kitereke neza, ubone rugongo wayibonye iri hagati, uyikubite neza gake gake hejuru yawe, umugore wawe azanyara. Ashobora kuba mumaranye imyaka hafi 5, ubikora bikanga, ukavuga ati: "Umugore nashatse ni mukarutare, ni biki?" Kandi wa wundi haza undi muntu uzi kubikora neza, uzi kubikora nk'uko mbabwiye, zikaza. Hari n'abagore bafite icyo kibazo pe, kandi nawe azifite. Umugore wese, si ukuvuga ngo umugore wese aba atazifite, aho azifite biterwa n'umugabo uburyo yamunyajijemo, sibyo? Biterwa n'ukuntu wowe wateguye umugore wawe. Ntabwo uzaza kunyaza umugore wawe umaze kumubwira amagambo mabi. Mu mutwe bihita byefasa, kandi inkari zituruka mu bwonko, ntabwo zituruka mu mutwe. Yo mu by'umugore wahateguye neza, guhera ku magambo meza wamubwiye, uhereye ku buryo wamukarishe, ku bikorwa wagiye mukorera, uko wamuteguye neza, iyo ugiye kumunyaza ziraza rwose. Nimba ndabagize ukuri, ni mu bikora ibyo bintu buzagaruka mubye ati: "Wa muti waduhaye ni ebane n'ubumara, ahubwo dushakira undi duha." Namwe bagabo, nimba mubona yuko mufite ikibazo cyo kurangiza, hari ukuntu ushobora kunyaza umugore wawe ako kanya, wowe ugahita urangiza vuba vuba, kandi umugore agishaka ko ukomeza kumukubita. Mugore wowe ndi uri kunyumva, nimba ubona ko umugabo wawe se arangije ako kanya, ukenda ubifite ubuke, hita ubimuhera ako kanya. Ubona ko yatangiye gucika intege, hita utangiye wongere umutegure bushyashya, hita ubireka, hita uhaguruka, hita umukaresa neza. Biba ngombwa ufate ka gasumi kawuhanagure neza kugira ngo ubashe kuyonka, yongere ihagarare, isubire muri mood, agaruke azikunyaze zigushiremo, kuko kenshi izo nkari ziba ziri mu nda yawe nizo zituma tuzana ibida bidasobanutse, inda nini, kuko umugabo ntabwo aba azi kunyaza zishiremo, azi kunyaze zishiremo. Umugore wundi uri kunyumva, wowe umugabo wawe ashobora kuba afite ikibazo cyo kutamenya kukunyaza neza, kandi uzi neza aho babikora bigakunda. Wenda warigeze kugira inshuti yawe kera izi kubikora, washaka umugabo ukagira ibyago ugashaka umugabo utabizi. Mwigishe umugabo wawe, umwereke, umwigishe handi yakukoreraga. Nimba yari umugabo nimba wa wundi inshuti yawe kera yabikoreraga, mwigishe: "Chéri nkunda, kera gutya gutya ushobora kunywa gutya zikaza." Bimwigishe, umwereke ntaho bagomba kwishira. Nibiba ngombwa, nimba aryamye, nawe ubwawe ushobora kwinyaza. Mugore ushaka kwinyaza umugabo, wenda byarushye, avuga ati: "Biramvura." Ifata imboro y'umugabo wawe neza ku mutwe, wenda muryamye, wicare, wenda ushobora kwicara gutya, yaba yakwicaye imbere hano, nawe iri hari, ukayicara, akakwicara imbere, ukayifata, ukagenda winyuriza wenyine gake gake handi kuri rugongo, gake gake bigenda neza cyane, ziraza wabyishimiye kandi wabishize mu bwonko bwawe, ziraza, warangiza ukanyarira umugabo wawe, ukamukorera umuti handi mu gitondo avuga ati: "Chéri, uzi ko ntari nzi ko ntabwo nari nzi ko bino bintu uzi kubikora pe, ahubwo urantunguye, buri munsi ujye ubinkorera." Nimwumve gutya mba ndi kuvuga gutya, nshobora kuba mvuga Ikinyarwanda kitari cyinshi, ariko mfite n'ururimi mvuga Igiswahili, ariko ndagerageza kuvuga Ikinyarwanda. Hari ukuntu umugore aba afite amavangingo menshi mu nda, agatuma agira uruda runini, ariko iyo umugabo yakubise amavangingo agasohoka n'umugore, hari umugore utazi ko amagore, hari abantu bazi ko babaho imyaka yabo yose batagira amavangingo. Nditangira urugero, mbere nkibana n'umugabo wanjye w'abanyamahanga, urabizi abanyamahanga ntabwo bakunda ibintu byo kuvuga ati ngo biki, babona ko baba babona ko ntabwo babisobanukiye, ariko naje kubimwigisha, ndabimwigisha, nkazajya mubye ati: "Ugomba kubikora gutya, ugomba kuzikubita gutya, ziraza, za mavangingo araza." Nawe biramutungura cyane, kuko tuba tumenya ati: "N'umugore bite Abanyarwanda ko numva Abanyarwanda?" Ndavuga ati: "Ngewe nubwo sinari Umunyarwanda, ariko nabyo turabizi, natwe twaje kubigeraho, turabyiga ku buryo na ubu nanjye ubu none nkubwiye ati uzi ukuri, ntabwo waza kuntongorotsa nonyaza imbyemere, sinjye ntabwo nakumva unyuzwe." Uriyo mpamvu nkubwiye ati: "Mugabo, iyo wanyajije umugore wawe neza, ukamukubitira neza, amavangingo yose yakavamo, umugore abyuka ari smart, ari santé, yabyishimiye, ku buryo no mu nda hagahita haba zero, nta kugira ibintu by'ibicece." Gute ugira ibintu by'ibicece kandi ufite umugabo wawe? Nimba atazi kunyaza, bimwigishe. Nawe mugabo, nimba utazi kunyaza, reka mbikwigishe uyu munsi. Umugore wataha rino uyu munsi, taha umubyeyi ati: "Chéri, uyu munsi ni njye nawe." Chéri wawe nawe akwitegure, utahe umubyeyi: "Chéri, uyu munsi naje gusanga burya rwose naragupfubirazaga." Umubyeyi ati: "Chéri, icarara kwa kariya gatebe, nubwo gira gutya amaguru, yagira gutya, cyangwa ryama kuri iyi misego, ugira gutya amaguru, rugongo uyibone neza, hanyuma ukubiteho gake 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 ku mutwe, ziraza zibe nyinshi, ziyongere." Handi umugore ahita avuga ati: "Umugabo wanjye bino bintu yabyigiye he, ko ntabyo yari asanzwe azi?" Niyo mpamvu mbagiye ati buriya. Kugenda muganira, kuganira gutya si uko mba nshaka, hoya, ni ukubigisha. Kandi ni byiza kwigishanya. Nimba nanjye nigeze gushaka urugo, sinakwishimira wo mugabo wagiye gushaka abandi bagore bo hanze bazi kunyara, usize umugore wawe. Wenda nawe arabizi kandi ari wowe utazi kubimukorera. Iga kubimukorera neza, kunyaza umugore wawe. Iga uburyo ushobora ugomba kunyazamo umugore wawe. Hari posture nyinshi zo kunyazamo. Ushobora no kuticara ku ya ntebe cyangwa utaryama ku ya ntebe, ugafata ufite igitanda, ugashinga ukuguru ku gitanda, ukuguru kumwe, umugore akagashinga ukuguru kumwe ku gitanda, ukundi kuri hanze hasi, nawe ukaza mugabo ufite yambura yahagaze, ukacisha kuri iyo nini, zikimena ari nyinshi cyane hari hasi. Ufite uburyo bwinshi cyane ushobora kunyazamo umugore wawe kandi bwiza, buryoshye. Ebana, turaza kubereka, turaza kubacishamo utuvideo gake gake tuduposture. Ntabwo tubigaragaze cyane, ariko izo posture ugenda ukazikurikiza iyo iwawe watashye, ndakeka uri bubikore neza kandi umugore wawe uri bwishime. Amana we, mbabwira iki, mvuge iki, ndeke iki? Make mvuze, ntabuzi nuko mbikubyiramo. Umugabo uri kunyumva cyangwa umugore cyangwa umukobwa, kugira wigishe uwo musore mukundana uburyo akunyazamo, ejo utazamuca inyuma. Umugore, igisha umugabo wawe uburyo akunyazamo. Nawe mugabo, iga uburyo unyazamo umugore wawe. Bagore namwe bagabo, ndakeka nabagira inama nyinshi zitandukanye, nyinshi cyane, ku buryo bagabo nababwiye uburyo mugomba kunyazamo abagore banyu bakishima, n'abagore uburyo mugomba kunyarira umugabo wawe akanezerwa, handi atari butekereze no kugenda hanze. Ubu nonaha businzi mvuga iki, ndeka iki. Abagabo mwebwe, ni mwebwe ndi kubyira cyane cyane, kuko ni mwebwe mubidukorera, ni mwebwe tuzi kutunyaza, ni mwebwe ndi kubibwira cyane munyumva. Ndakeka yuko nimukurikiza amagambo nababwiye, twa duposture nagiye mbabwira, ndibuze no kubereka mu masaha ari imbere, ndakeka yuko uri bunyaze umugore wawe neza bikamushimisha cyane. Noneho reka nsubire nkeka mbibagarukireho neza neza. Nimba ugiye kunyaza umugore wawe, mutegure mu bwonko, umutegure mu bwonko, umutegure ku mubiri, ku buryo uri bugende kumunyaza cya gituba cye cyatose, kiri gutimya nka vibration. Avuga ati ni vibration mu ndimi zindi, kiba kiri guteramo imisonga, cyatose neza. Nawe ukamubwira ati: "Chéri, ca cyitereke neza, kinyerebe." Wa mugore yamaze kugitereka neza, ukakireba, nawe bakubwiye ko ugomba kuzajya uyinjizamo imboro gake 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 gake, kubita kuri rugongo, kubita kuri rugongo, tuyinjizamo, kubita kuri rugongo, winjizamo, kubita kuri rugongo. Uko ugenda winjizamo, kubita kuri ya rugongo, ni uko umugore akomeza kuba open, akirekura, nawe na ya mavangingo akaza asohoka gake gake, akaza ari menshi. Winjizamo umutwe w'imboro, kubita kuri rugongo, winjizamo, kubita kuri rugongo. Uko ugenda ubikora gutyo, ndakeka yuko ya mavangingo umugore yari asanzwe atafite, ukeka ko atagira, araza, araza. Bagabo, reka mbabyire, araza. Nugiye ngo mu kurongora, nimba ugiye kurongora umugore ngo uraza umucumite, umukubite ku bibero, hoya. Gukubita ku rubero nabibabujije, no n'imishino urayikubita, ariko wakubise kuri rugongo. Uko ugenda ukubita kuri rugongo, ukubita ku dushino gake gake, ukubita kuri ya mishino imiba, ndakubwiye ati uwo muti n'ubumara, araza, akaza ari menshi, kandi nawe ukaryoherwa n'umugore akaryoherwa, ku buryo mushobora no kurangiriza rimwe. Ariko niba umugore yagutanze kurangiza, ntucike intege ngo umugore yarangije. Komeza, komeza, komeza bya bindi nakubwiye: kubita, winjiza gake gake, kubita, wongezaho, uko ugenda ukubita, uko ewana umurava uraza, ukabikora vuba vuba, ukabona ibisazi biraje mu bwonko kubera uburyohe buba buri hariya. Urabuzi, ubuzi uburyo bwo kunyaza umugore. Icyiza cyo kunyaza umugore ni uko wowe ari wowe urishima, ari umugore arishima. Kandi icyiza cyo kunyazwa, umugore wanga ko bakunyaza, icyiza cyabyo bituma utarwara impyiko, uribwe mu nda, utagira uruda runini, kuko kuba ya mavangingo yose baba bayavanyemo, ya mavangingo yose baba bayashizemo. Niyo mpamvu nicyo cyiza cyo kunyazwa umugore we, ndi kukubyera. Kandi nawe umugabo, cyiza cyo kunyaza umugore, uko ugenda unyaza, kuko gucumita cyane bikurushisha umugongo, ariko kunyaza ntabwo uruha umugongo pe. Nta nubwo uruha vuba, nta nubwo urangiza vuba, ko uba uri kunyaza, uba uyikubitira gusa, urumva buryohe burimo, uyikubita gake gake, winjiza winjiza. Nawe nicyo cyiza cyabyo biba birimo, ko icyiza wowe kikubaho umugabo nturuha vuba, ari umugore ni icyiza cyabyo ni uko gusa iyo umugabo yakunyajije neza, amavangingo agasohokamo ari yose, ugira imbaraga, ukagira mu nda zero, ko hari igihe abantu baba babyibushye, ukagira bafite uruda, kandi yari amavangingo yaba arimo bitewe n'umugabo afite atazi kuyamena yose ashiremo. Nicyo cyiza cyo kunyazwa. Mugore uri kunyumva, ntuzangiye ko umugabo wakunyaza, bikore ko nubyanga, kwa kundi uba uri kujya kwanga ko asura y'amavangingo, ugenda ushobora kuvanamo n'uburwayi bw'impyiko, ushobora kurwara impyiko. Ariko iyo amavangingo yasohotse, ntabwo wahura n'ingaruka nk'izo ndi kubyera. Nta mugabo, cyiza cyo kunyaza umugore wawe ni uko umugore wawe umunyajije neza arishima, akaryoherwa, ku buryo atanatekereza n'abandi bagabo ku ruhande, hatari ajya gushaka umugabo umunyaza kandi uhari. Kandi iyo unyaje nawe umugore wawe neza, nawe ubwawe urishima pe, urishima bishoboka, kuko uko ntabwo wirirwa uruha ngo wacumitse cyane. Oya, gucumitsa cyane ndabizi ni byiza, nabyo biraryoha, ariko hari igihe umugabo acumita umugongo ukaruha. Ariko iyo uri kunyaza cyane, ukanyaza, urarangiza, n'umugore wakarangiza, mukaryoherwa mwese, mukumva ko ari byiza, nta nubwo nta n'umwe watekereza kujya hanze ku bandi bagore, ku bandi bagabo. Hoya, kuko ibyo yaba yashatse uba wabimukoreye neza. Nimba uzi ko utazi kubikora neza, wakurikirana ino video yanjye, udakeka yuko uri bubyigireho, uri bubikunde, uhite ugenda mu rugo ububyine: "Mugore mwiza, uyu munsi nabibonye ko ndi bubigukorere, nanabyumvisha aho ndi bukore." Umugore wawe uyu munsi ni umunyaza, ndakeka yuko ehe nta n'undi mugabo yatekereza ku ruhande. Turabashimiye cyane cyane, bakunzi mukunda kureba zino video, kino kiganiro. Kandi ndabasabye mujye mumpa ibitekerezo byanyu, ndabikeneye cyane. Mujye mwandika hariya hepfo, hariya mugeze ibitekerezo byanyu, ibyo muzajya mumbaza byose nzajya mbibasubiza. Bakunzi ba channel yawe TV, kora like and subscribe, hanyuma mungeze n'ibyo bitekerezo muri comment, ndabikeneye. Ciao.